Kanyarengo ni umuntu wavugaga amagambo make cyane kandi wiyengeseraga cyane mbere yo kugira ngo agire icyo akubwira, sinzi kugira ngo akubwire ijambo, yagombaga kuba akwizeye cyane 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 ko nawe yarazi ahari ko hamumerera nabi. Ntabwo amaze kugera mu butegetsi, amaze kugaruka, amaze guhunguka, ntabwo twakunda kuvugana. Bwa nyuma nahuye nawe twahuriye mu Bubiligi yaje kwivuza, ariko nta bintu mbese by'imbere twavuganye ibintu bya famiye. Ikibazo namubajije cyari kinshishikaje kuva kera ni ukuntu bari abanyapolitike ba mbere bishwe, mubaza icyo bitekerezaho, ariko ku byerekeranye n'inkotanyi ni umuntu utarashaka kugira icyo avuga. Ariko icyo navuga ni uko nawe ntago bashakaga kumutesha agaciro, kuko ku itariki ya 2 z'ukwa gatatu muri 1997 niho mama yitabye Imana. Noneho ubwo Kanyarengwe yari yaje mu rugo gufasha gutabara musanzire we papa Dominico Bakunzi bake. Ubwo imihango yo gushyingura irangiye, Kanyarengwe yavuye mu rugo na escortier bavuye mu rugo nko mu ma 5 z'ijoro batashye i Kigali. Ariko bwarakiye mu gitondo, abasore bose bari baraye ku gicaniro. Hari haraye abasore benshi kuko mama yari umuntu mukuru, bya bindi abasore baza bakara ku gicaniro bugake bakagenda bakajya mu mirimo yabo, ku mugoroba bakagaruka. Yari umuntu mukuru, bimara nk'icyumweru mbere y'uko bakora umuhango wo kwera, donc ya Rove de Deuil. Ubwo baraje muri icyo gitondo cyo kwa gatatu z'ukwezi kwa itariki ya 3 z'ukwezi kwa gatatu muri 1997, bafata abasore bose bari mu rugo, barabashorera babajyana mu rutoki. Bose amafoto ndayafite, bagiye babarasa isasu mu mutwe. Harimo barumuna banjye, Nambaje Jacques Emmanuel niwe wari bucuri wacu, na murumuna wanjye Leon Munyaneza, harimo babyara banjye, hari uwitwaga Theogene, hari uwitwaga Mupewa yari umwishywa wa muramu wanjye, nawe yari yaje mu rugo. Ariko ubwo ngubwo nabanje gukeka ko ari twebwe twenyine bari bibasiriye. Ubwo na papa bari bagiye kumwica, ariko hari umukecuru wari uhari abitambika imbere ati, se mwa basore mwe, wenda ko mufite mupfa n'abari abasore nk'uyu musaza warangije urwego, muramushaka hiki? Ubwo nibwo bavuze ngo ngaho cyamuzehe n'igisubire mu nzu, ngo kandi nikibemo ugikinge ngo ntigisohoke. Ubwo papa abakize gutyo, abandi baragenda barabarasa. Noneho ubwo muri icyo gitondo nibwo bahamagaje Kanyarengwe bati tabara byacitse. Ariko ubwo nsubira inyuma gatoya, ntabwo ari iwacu honyine bishe, wari umugambi wo kwica abagabo bose kuva nko ku myaka 15 kugeza nko ku myaka 50-55. Uwo bahuye nawe mu masegiteri akikije umujyi wa Ruhengeri, segiteri y'iwacu twitaga Kabaya, segiteri ikurikiyeho Bushozi, ukazamuka ugera ku muhanda ujya ku Gisenyi, hirya y'urukiko rwa ahahoze ari urukiko rwa première instance, naho bitaga mu Gahondogo. Ubwo wamara kuzenguruka mu Gahondogo ukazamuka ukambuka ikibuga cy'indege ukajya haruguru y'ikigo cy'abasirikare ahitwaga mu Babumba,
na haruguru yaho umuntu yegera mu Kinigi ahitwaga mu Gihora, bakongera bakazenguruka, mbese baragaruka ahagana haruguru yo ku Ibereshi aho bitaga muri Menge, noneho barambuka inyuma ya misozi iri inyuma ya centre commercial ya Ruhengeri, abahazi aho bita muri secteur Mubona. Aho hose ahantu bahuye n'umugabo baramwishe. Ubwo rero imirambo imwe abaturage barayiterura bayizana kuri stade Kanyarengwe, ubwo baramuhuruza bati tabara byacitse. Ubwo baragaruka kuri uwo munsi, dore ko icyo gihe yari akiri na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu niba ntibeshye. Noneho ahageze nibwo yavuze ati ibyo mbona atahubwo iyi ngiyi ni jenoside nyayo. Ati nanjye mu gisirikare nari tireur d'élite. Ati nta kuntu waba uzi kurasa ku buryo umuntu wese wamuhamya mu mutwe. Ati ni ukuvuga ko aba bantu mwagiye mubarasa abu portant, donc muri hafi yabo, ni ukuvuga ko mwabarashe batabarwanya, nta n'ufite intwaro. Ati kuko bose ryari isasu rimwe mu mutwe papa. Ubwo rero ati kuva icyo gihe ati niyo ngo yavugiye ati kuba mwakoze ibi bintu ntabwo nakumva ko nkiri mu butegetsi. Ubu icyo gihe nibwo bahise bamuvana kuri minisiteri y'ubutegetsi mu butegetsi. Kuva icyo gihe ntabwo yongeye kuvuga kugeza ubwo yarwaye, amaze kurwara yagombaga kuza kwivuza bakamushyiraho amananiza. Antuka hari abavuga ko bagomba kuba nawe baramuhaye ituzi, ariko ibyo ngibyo ntabwo icyo nzi ni uko mpura nawe muri 2003 naramubonye, numva ngize ubwoba kubera ko yari yarananutse, wagira ngo yabaye mbese comme un jeune adolescent. Ari umuntu ukaruba burutoya, kandi ubundi yari umugabo rwose ufite imbaraga, kandi n'umuntu burya inexagere rien. Ntabwo ari umuntu wanywaga inzoga ngo ubone yasinze, ntabwo ari umuntu wirukankaga mu bagore, no, yari umuntu très discipliné. Alors nta gaciro rero bamuhaga. Témoignage nanone umuntu yayisanga muri baruwa ifunguye Furuma yandikiye Kagame mu 2001. Niho avuga ati abahutu bagiye muri FPR, ati benshi bagendaga babica, aturetse nka Kanyarengwe yahisemo guceceka, agakora nk'aho ibintu bimwe atabibona cyangwa se atabizi, atigeze babona ko nta mpamvu yo kumurigisa. Donc sinzi niba nshubije iyo mvuga nyine ubugome bw'abariya barabyiyemeje, ni umugambi bateguye. Hari za documents d'archive dufite zavuye mu za NRA, za briefing z'ukuntu bateguraga amanama bavuga ukuntu bazatera. Uwo mugambi urimo Museveni, harimo na Nyerere, harimo n'Abongereza, nk'uriya mugore wari Foreign Affairs Linda Charker, bavuga bati tugomba kuzatera u Rwanda, kandi ikintu cyose cyitwa umuhutu bakagenda bagitsemba, bavuga ngo nibo n'abanzi dans la région, ngo nibo banzi dans la région. Ni umugambi rero biyemeje. Ibi ngibi bakora ni umugambi ukomeje. Ntawe sinzi ikizabahagarika, ahubwo wenda yewe ni ugusaba Imana eske ubwabo bazihagarika, kuko bene ziriya regime akenshi na kenshi ntabwo zisenyuka biturutse hanze, bizisenyuka biturutse indani. Iyo ubwabo hagati yabo batangiye kurwana,
umva birenze ukwemera. Ibi tuvuga rero ngo abantu barashimutwa, abantu bararigiswa bakabura, ni wa mugambi ukomeje utarigeze uhagarara kuva ku itariki ya mbere 19 kugeza uyu munsi. Bigenda bifata intera, urabona kuriya bagiye bagasenya inkambi hariya muri Kongo, biciyeho mushiki wanjye n'abana 4, bamaze kubica. umugabo wari urokotse aragaruka muri kiriya gihe cy'abacengezi, umugabo we Nzibonera Anastase n'umuhungu we mukuru w'imfura Blaise, donc nabo barabica. Ubwo umuryango wa mushiki wanjye, umugabo n'umugore n'abana 5 bose baradisparishije. Iyo muri utwo twana, iyo ndebye amafoto yabo, abantu bagenda bakica impinja. Uwo mushiki wanjye yari umugore w'urubavu ruto cyane, rwose navuga ko ntigeze mubona mu buzima bwanjye, ntabwo nigeze mubona yarakaye. yari umuntu utuje w'imico myiza. Nkibaza umuntu wagiye kwica Claire akamwicana n'izo mpinja ze, n'ubugome. Nibyo Matata yavugaga, avuga ati hari bariya abantu n'abicanyi n'abo, sinzi qualificatif nabaha. Yewe umenya na Hitler ntabwo yigeze yica gutyo. Pol Pot muri avec les Khmer Rouge, harya ni muri Camboge, ntabwo yigeze sinanabona abantu bisha abantu nuko ziriya nkotanyi zica abantu. Nicyo nabivugaho. Cyokora ndasabira abantu bari mu Rwanda, sinzi ahantu ikintu cyo guhagarika buriya bwicanyi kizava. Ndasaba Imana, ndasenga, nta kindi navuga. Urakoze cyane, urakoze kandi yego Joseph Matata, ukomeze kwihangana. Bwana Guillaume, wihangane muri izo mfu zose. Nk'ubwo natangaye ndababara kumva abantu basanga umuntu ku kiriyo. Niyo mpamvu tubita abavantara. Ku kiriyo ubundi ni ahantu umuntu atinya. Ucize bigeze kuhafatira Rwigara, abantu barasakuza kuki ngo bagiye kumufatira. Umva noneho usanga abantu ku kiriyo bapfucije, warangiza n'umuryango waje gutabara ukawutsembuka umara. Niyo mpamvu tubita abavantara. Ntabwo rizabavaho. Muri abavantara b'abagume, uzi no kuva mu ntara ukaza ukaba umuntu mwiza. Muri abavantara biyongeyeho n'ubugome, ukabarasa amasasu ukabica, ukica abantu bari ku kiriyo baje gutabara. Ese uba warababuriye ahandi? Abantu wasanze ku kiriyo ko bapfucije umuntu, noneho bene wabo wa minisitiri w'ubutegetsi. Yewe sinzi ukuntu umuntu yabivuga. Yego nuza hariya nibyo mvuga. Bariya ba Kanyarengwe na nyuma yaho bariya bose babizimungu, bariya bose baje, na bariya bakaje guhakwa n'abandi, bariya bose bagiye bava mu Rwanda bajya gushyigikira inkotanyi. Rizinde we bamuvanye muri prison, wenda twapfa kumuha benefice dute ko bamubohoye bakamuvana muri prison, ariko bariya bamuye muri prison yararimo agifite ubumuntu, bamujyana muri prison yaguyemo. Muri se bamwishe bamusanga nawe baramwica. Donc bariya ntabwo bigeze inkotanyi, ntabwo cercle y'inkotanyi, ntabwo umuntu uturutse hanze apfa kwinjiramo, nta n'uyinjiramo. Ni abantu bake cyane. Donc urakoze cyane, urakoze ku bisobanuro byiza byawe uduhaye. Reka twumve icyo Muzehe Matata yaragiye kuvuga, noneho dukomeze no ku bandi. Mon frère Guillaume, we nongere nanone ngo ubwire ko ngufashe mu mugongo uko iyo dosiye bica bene wanyu nari maze kugera hano nayikozeho. Ayo masegiteri yose bishemwe abantu narayanditse. Ahubwo je propose ko tuzashaka umwanya wo kubibuka muri iyi minsi 100
tukibuka abantu bo mu Ruhengeri bene abo Bakanyarengwe bishwe n'abaturanyi bose batuye muri ako gace narya muri za Nyakinama, kandi ibi bakaba barabikoze babyongera mu bundi bwicanyi bakoze tariki ya 8 z'ukwezi kwa 2 muri 1993. Icyo gihe twagiye noneho nk'abantu bo muri Droit de l'Homme tujyana n'abanyamakuru, ni nabwo bwa mbere nabonye ngeze hasi twajyanye mu modoka imwe. Ubwicanyi bwo kwica abantu mu Ruhengeri ukabica ari benshi ni indwara FPR yari ifite na mbere ko bafata ubutegetsi. Nibyo koko kuko icyo gihe muri Louis Février tariki za 8 z'ukwa 2023 haruguru y'iwacu hari ishuri ryo bita rya Nyamagumba, ryari ishuri ry'abakobwa, none iruhande hari utubari. Aho ngaho baragiye bafata abaturage bashyira mu kabari, barangije basukamo lisansi bateramo grenade baratwika. Ubwo haruguru nibwo bishe umugabo witwaga Gakwerere Philippe wakoraga ari agent wa geologie hariya mu Ruhengeri, n'abandi benshi cyane. Urumva naje kera ariko nk'abo ngabo nari mbazi. Nibo mwita abavandimwe, abo nibo bashaka ko twita abavandimwe abantu. Ndagira ngo rero ikibazo cyo kwica abantu mu Ruhengeri hariya tuzakigarukeho, tunerekane nuko bisha abantu muri Gitarama. Ubwo gahunda n'abantu b'abahutu muri 59 bari barashyize agatoki hejuru bakajya muri ya matora babwira nyine urwango rw'abavantara aho rukomoka. Muri 59 nta muhutu wirukankanye umututsi avuga ngo aramurenza umupaka, kuko imvuru zo 59 n'abatutsi baziteje. Bamaze kuziteza abazungu barabafata barabakurikirana baca imanza. N'ubu icyo gihe ntabwo bwari ubutegetsi bw'abahutu. Ababeshya ngo 59 abahutu birukanye abatutsi c'est faux, ni ikinyoma cyambaye ubusa. Ibyo tuzabigarukaho, ariko reka mbabwire ibi byo kwica abantu aho ngaho iwanyu. Ndagira ngo nanibutse ko Kanyarengwe ntabwo bamwirukanye, niwe weguye amaze kubona imirambo ya bene wabo y'abana be. Yahise abyumva, yumvise message yitesha agaciro, le message de l'humiliation permanente y'abahutu y'abatutsi n'abatwa babaga mu gihugu imbere. Iyo ni signature, iyo ni kashe. Kuko na Sendashonga bagiye gukura muri umuna wiwe mu rugo batanabibwiye. Sendashonga ari ministri nawe w'ubutegetsi bw'igihugu, kuko Kanyarengwe yari yarasimbuye muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu, yari yasimbuye Sendashonga. Nawe wanze agasuzuguro akegura kubera ko yari yaragiye Nairobi. Ubwo nyine wamusimbuye nawe nubwo yari yitwa ko ari umuntu wa perezida wa FPR, ibyo byose yahise abyeguraho. Niba utabyibuka, Kanyarengwe yahise yegura mu bintu byose yayoboraga, ari ministeri ari muri FPR yabivuyeho byose. Aricyo gituma Kagame yamaze kumwara akaza kuzana Pasteur Bizimungu ngo nabe vice president na konga nabe president. Barabitekinisa aho ngaho ibintu byo muri mafia. Bakenera udukingirizo bambika, nkuko umuntu bamwambika kagulu, nkuko umuntu bamwambika maske, ngo iyi ni maske ya chefu, iyi ni maske ya president, iyi ni maske ya ministry, iyi ni maske ya deputy. Ni za maske n'udukingirizo. Tuzabigaruka ibi bintu kuko ni très important. Abantu bagomba kumva ukuntu abantu bafatanije na FPR, ukuntu babiyagiriye nabi. Narizi ndete honest bene wabo bashikibe bishwe n'inkotanyi kandi zibica zabigambiri, nkuko bisha ababyeyi bakarasira Aimable. Hari abantu bishwe benshi bakicwa mu rwego rwo kugira ngo baduhe message, ahubwo twatinze kumva message. Kubera ko twe dufite ubumuntu, nta narimwe twize tumenya yuko hari abantu bita abavandimwe bacu baje ari inyamaswa zambaye ishusho ry'abavandimwe. Icyo kintu nagira ngo tugisurinyeho, ahubwo bajyaga barwanya iri jambo ry'abavantara nibakenyere bakomeze tugiye kubonana. Urakoze cyane, urakoze Matata. Jewe nibyo twaze twibaza tuvuga tutari nyuma y'imyaka 27 mwari abo bantu bose umva bakindagurwa bababwira ko inkotanyi ari abantu bagerageje
abandi bantu tuzagirana ibibazo n'abantu bajya gukinira ku bantu nk'abo ngabo twebwe ba Kanyarengwe ba Seti Sendashonga ngo bajyaga he ngo ariko ubundi ngo kuki ngo bagiye gufatanya n'inkotanyi ngo abo bantu nibo nabo tugomba kuzagirana ibibazo nabo kubera yuko aba bagabo baragerageje ngo barebe ko igihugu cyakubakwa barebe ko abanyarwanda bakongera gushyira hamwe barebe ko bakongera kubana mu bumwe no mu mahoro niba bumva ko bagomba ngo kurengera memwari y'ababo bishwe bakumva yuko bagomba kubana n'abanyarwanda bibuke neza yuko abari abantu b'abagabo bagerageje uko bashoboye kose ngo barebe ko babana na ziramutanye bakaba imiriye muri ubwo ubwo kujya kwica abo bantu ntabwo ari aho byabaga bihereye bonyine babaga barabatutse haba mu bubari shobundi generali Habyarimana yatubwiraga ukuntu bajyaga muri messe des officiers bagatangira kubyina intsinzi we agasigara yicaye yigunze ari wenyine avuga ati ndabyina intsinzi yihe nabonye yihe ibyo ngibyo abantu bajye bamenye ko bari abantu babaye mu buzima bugoye aho ubana n'abantu uzi ngo murafatanyije wowe uri hatuye uri umwanzi wabo bavuga ati dore cya kindi dore ko kimeze dore uko uri umuntu w'umuyobozi wambaye n'inyenyeri cyangwa uri muri ministeri bakagufata nk'igikoresho cy'igikoropesho ariko ubwo buzima abantu bakabwihangana nuko se bo bari bananiwe kuvuga ese utekereza ko Kanyarengwe cyangwa se Sendashonga yarananiwe kujya kwibera i Burayi cyangwa akibera muri za mission za nations aho yakoraga cyangwa umugore we yakoraga ntabwo bari babinaniwe ariko bashakishije uburyo barengera abanyarwanda bari abantu barengera abanyarwanda nyamara nuko abantu batajya babyuka abantu barengera abanyarwanda nuko kugira ngo FPR extermine abantu bose burundu nuko bahoraga bazamura agatoki ati kubira ibintu murimo gukora ntago ari byo ibintu murimo gukora ntago ari byo abantu rero bacishe bugufi batuze bumve neza yuko bari abagabo baragerageje mu buryo bwose bushoboka kugira ngo barebe ko babana n'inkotanyi barebe ko igihugu cyayoborwa muri droit chemin abahutu abatutsi babane ari abavuye hanze ari abari mu Rwanda bongere babane ariko baza gusanga abo bashaka gukorana nabo ibinyamaswa ni ibikoko reka tujye kuri Marie Jeanne uretse gatoya nkongerera aho ngaho Marie Jeanne numva nawe buriya nta kibazo rwose ndagira ngo nkubwire ko abo bantu bose basanze inkotanyi barimo na ba Rwigara bavuye ahashyushye bagasanga inkotanyi bagiye kuzishyigikira bakanifasha bakaziha amafaranga bakaziha byose ndagira ngo nshyiremo abantu b'abakobwa bagiye ku rugamba abakobwa bagiye ku rugamba ngo batabaye basaza babo ibyo bakoreweyo birenze iyicarubozo birenze ibyo Mukwege ajya avuga bakoreye abanyekongokazi ku buryo bamwe byabaviremo no kutabyara kuko inda zibyara bari barazimennye ndagira ngo nkubwire yuko abantu bose bagiye gushyigikira inkotanyi bo bajyanye umutima w'ubuvandimwe none umusaruro twarawubonye bagiye bari abahamya b'urukundo bagenda ari abahamya b'ubuvandimwe baragenda bahura n'ubuvantara ubunyamaswa ubugegera ubutindi naho bene wabo Kanyarengwe umuryango w'abakunzi bake Dominiko na nyuma yaho hari abana baje kunyereza bya bindi mwabaje mvuga byo gushimuta icyo gihe numva natwe twarabakozeho turanabandikaho wenda kubera ko Guillaume abizi neza abo bavandimwe be n'abana bumwe mu bavandimwe babo bari bishwe abana b'imfubyi babanyereje ndumva bibuka ngenda bafite muri raporo yanjye narabyanditse naho ibijyanye n'icyo gihe bica tariki ya kabiri mu ijoro rya tariki ya kabiri nishyiri ya gatatu babanje gukora ikinamico bataka ikamenyero yari yikoreye ibirayi hari harimo umukontabure niba ari uwa perefegitura bakora ikinamico cyo kuvuga ngo ni abacengezi noneho mu gitondo baza bica abaturage bose batuye muri ako karere ka Musanze kariya gace kose bica abantu barenga 300 b'abagabo kuva ku myaka 15 biza kuri 77 urumva ibyo ngibyo barabikoze noneho babikora Kanyarengwe ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu kugira ngo bamusuzugure bamwereke ko nta cyamaze nkuko nibi ngibi bakora hari umuntu witwa Gatabazi Jean Marie Vianney na uriya azajya muri genocide azandikwa hi genocide igikomeje kuba bamugize minisitiri wa biriya akaba yarabaye n'umukuru w'intara ibyo birahagije kugira ngo azajye mu nkiko aregwe genocide yaba abavantara bakomeje gukora
iyo babona mwebwe Mayire bakabona Guillaume kiraho bakabona Marie Jeanne araho bakabona Matata turaho barahekenya amenyo kubera ko bo bagomba gusanga igihugu gusa nta baturage bakikirimo noneho bakakigurisha nk'uko barimo kugikora bakura abaturage mu byabo bakagurisha abanyamahanga nguko umuco w'abavantara murakoze cyane nabarokora ariko nuko murimo kuvuga ibintu binkora ahantu kubera ko iza archive zose ayo mateka yose twarayabitse twayakozeho twari turi hano murakoze urakoze cyane Matata nicyo cyaduhagurukije kugira ngo tubyibutse abanyarwanda kandi twatangiye tubivuga utaraza kuri rinyereza abantu kurirwa abantu irengero kuri aba bavantara ibintu bakomeje gukorera abanyarwanda wowe urabitekerezaho iki Marie Jeanne? Urakoze Jean Paul urambwira ngo ndabitekerezaho iki by'inyereza nanjye byarambayeho bagutwarira umuntu nk'uko watangiye ubivuga bakakubwira ko ari mu kazi wakomeza kubaza bakakubwira ko uzamubona wakongera gato guhingutsa ijwi bati ihangane rwose nta kibazo inkotanyi ntizica ubwo ngenda bivuga mu gihe byambagaho 9 ariko ndagira ngo nongere niyibukirize abanyarwanda nk'uko uyu muvandimwe Murere yatubwiye iyi ni gahunda bari bafite kuva kera gusa nyine twebwe twatinze gukanguka muri ya nayivote yacu twibwira ko ari abantu nk'uko natwe tumeze burya iyo utari nshakura n'incabiranya ntabwo umenya ko undi ari komeza twe rero twavugiye muri ya nayivote ariyo yabo ngabo ba Kanyarengwa babafashije basendashonga bavuga bati reka turebe uko twashyira hamwe n'abanyarwanda twese tugahura mu gihugu impunzi zigataha ariko mu by'ukuri inkotanyi ntabwo nabo bazimenye bazigiyemo ariko batazizi hari gahunda yateguwe na MT Group iyo MT Group ikagenda ishyira mu bikorwa progressivement ariko hari udukingirizo turi imbere ubwo nuko byagiye bikomeza igihe bari bakibakeneye iyo bagukeneye uburi umwami ibyo ari byose ntabwo bari kwinjira mu gihugu badafitemo ibyitso rwose tujye tubivugisha ukuri ntabwo bibikiri tabu ibintu byose bigomba gusohoka bagize ibyitso mu gihugu murabizi uko ibintu byagiye byevuriwa kandi noneho n'abantu nabo nyine barabyitabira rwose bumva ko koze yabo yari legitime barabafasha noneho igihe cyageze mu byibuke nabyo igihe cyarageze babwira abantu guhunga bati abatutsi muhunge uretse ko yenda hari n'abahutu bagiye nge simbizi ariko nzi ko la majorite kugeza 92 abenshi barahunze noneho igihe kijya urumva no kuvuga ngo bababwiraga guhunga kubera ko bari bafite ibintu bateguye ntabwo ngenda bibabwira kubera ko hari nk'abantu twakoranaga bahungaga babanje kujya bahungisha imiryango yabo babanza guhungira hagati mu gihugu bajya za Butare bakajya bajya kureba famiye zabo muri weekend ibintu uko iminsi igenda ishira menya gahunda hari yaratindaga bamwe bageze aho baragaruka badafite ubushobozi bwinshi baremera baragaruka ni ukuvuga ngo haraje agenda bari barabwiwe ariko ntiyagerageza kuzuza abafite ubushobozi rero murabizi bagiye za Burundi abandi bajya za Kenya abashoboye n'abandi bageze za Burayi ibyo rwose ntekereza ko tubyumvikanaho kandi niko byari bimeze ubwo rero murabyumva ko abantu bari bafite gahunda kandi bafite nuko bayikorana hari abatari babizi njyewe nibuka ko hari umugabo umwe yari muri Umunamakuza twakoranaga sinzi ibyo baganiraga n'abariya bagatete Polycarpe noneho ndavuga nige sinzahunga noneho ukuntu bahise bansubiza ngo wese urahunga iki ambo nicyo muhunga se ntinahunga namwe icyo muhunga uretse ko ntakizi none se mwambwiye icyo muhunga
ngo abahutu bazabica. Ariko ibyo kuvuga ngo abahutu bazabica mubyumvira hehe ko ntaho ndabyumva? ubwo urumva no kuvuga ngo abo bantu ngenda babwiza ukuri ndabyemera 100% ko bari bafite gahunda. Yenda n'abahutu bari mu gihugu bamwe ntibari bazi n'ibyo ari byo, n'abari mu butegetsi ubwo nabo yenda hazagira umuntu uzaza kutubwira wari mu butegetsi atubwire ibyo bintu ko hari planification yo kwica abantu yari ihari. Nge ndabibabwira nyewe ndabivuga ko nari muri famille y'abatutsi kandi n'ibyo bintu byaravuga. Nemeza ko uyu munsi ntagishidikanya ko iriya planification ya genocide ari yaba ari umugambi wabo bari barapanze wo kwica abantu. Noneho ngaruke rero uko ngewe inkotanyi zimaze kudutwara ibyo nagiye mbona, sinjye njyenyine n'imiryango myinshi, nge nabaye ibyumba, babaye muri stade barabizi rwose, tuzi neza ukuntu bagendaga batwara abantu. Kandi abantu bagendaga batwara babaga bafite abandi bari gukoresha bagenda batunga intoki. Ibyo mbabwire ngo uko mafiya igomba kugira ibikoresho bibafasha kugira kuri wa mugambi wabo bateguye, kandi abo bakoreshwa batabizi, ari nako uyu munsi noneho nabo bagezweho. Ni ukuvuga ngo abagombaga donc bigenda biri mu byiciro, ni etape par etape. None rero abenshi rero myaka 27 niho bamwe batangiye gukanguka. Malheureusement ngewe nibuka ko intambara irangira hari nk'abantu twajyaga tuganira, ngewe sinigeze vraiment nadera, sinigeze nshyigikira inkotanyi n'isogonda nimwe. Ntabwo nigeze mbona ikintu nabapresiyaho na kimwe, kuko ngewe impression bampaye dès le début, ndababwira nuko icyo gihe cyose muri periode ya myaka 4 y'intambara nta na rimwe nigeze nshyigikira ko ibikorwa byose nabonaga ari ibikorwa byica abanyarwanda, igikorwa kimena amaraso. Nge rero ntabwo mbishimira n'Imana n'uyu munsi ko nge nta ruhare na rumwe mfite mu bibazo byabaye mu Rwanda, nta responsibility nimwe nabazwaho. Nanapfuye numva ko nahita njya mu ijuru, kuko nta muntu nigeze nifuriza ko yakwicwa. Yewe nubwo intambara irangiye marigiri byari byambayeho, nabonaga umuntu warokotse uwo ari we wese twari tuziranye kumva biranshimishije nkajya kumuhobera. Par contre natangiye kugira umutima mubi aho ngenda mbona justement k'abantu banejejwe n'ibyago by'abandi. Aho ngaho niho nahise nibaza, niho natangiye gutekereza, ndavuga nti uru Rwanda rwaganaye ko ntigeze mbibona. Niba vraiment umuntu ashimishwa nuko umuntu yapfuye, ugashimishwa nuko kwakana kabagize ibyago, noneho bikaba bigeze n'uyu munsi imyaka 27, ese bavandimwe banyarwanda, uretse ko no kubura izina zo kwita ibi, ngewe ndavuga nka Bebe Habyarimana ngo abita ngo ni ibihindugembe. Ni ibihindugembe ko ikintu cy'igihindugembe ni ikintu wibaza niba ari umuntu cyangwa wabuvantarerega, ntabwo ari ijambo rikomeye, ni ibibura buryo. Vraiment tubivugisha ukuri, abantu barica, bakica uruhinja, bakica mani hora mva ni sinzi n'ugutabaza wa mugani ntajye mbe nkamurere, ariko ntidutakanyago, ahubwo niba twabashaga tugashyira hamwe, ntidutagire guterana amacumu. Bamwe bashaka kureba inyungu zabo muri ya gahunda ya nk'iyi nkotanyi. Tumenye ko n'ubu hanze aha hari kandi gatsiko kariho kiforma gashaka gukomeza yamayeri, kubera ko babonye ko twe turi abantu turi nayive, dukanguka bitinze, bamwe bagashaka kubiprofita. Aho hantu rero niho umunyarwanda wese nifuza ko yatekereza, yajya yitegereza mugenzi we, kandi tukabwizanya ukuri. Ukuri niko kuzatubohora, ukuri niko kuzadukiza. Nitugira ikintu tugira tabu, nitugira umuntu tukingira ikibaba, uwakoze ibibi uwo ari we wese, cyane cyane duhere hano hanze, duhere aha hanze tubwizanye kuri umwicanyi yitwa umwicanyi, umuzima yitwa umuzima, naho abaza gutontoma bazana iterabwoba, abashaka gutera ubwoba bajye gufatanya na Kigali mu Rwanda. Ariko aha hanze natwe twihagarareho, tubabwiza ukuri. Ibyo twabayemo turabizi, kandi tubabajwe n'uko igihugu cyacu kiba kibayeho uko kiri uyu munsi, kirimo inyamaswa atari abantu, ahubwo bari inyuma y'abazungu, bibwira ko abazungu aribo bazakomeza kubashyigikira. Natwe Imana nidufasha, nta nubwo dukeneye ko abazungu badufasha, ahubwo umunyarwanda navuge ngo aba bazungu nibo batugejeje aha,
kandi tubabwize ukuri tunababwire ngo turishoboye ntacyo tubakeneyeho dukeneye igihugu cyacu uburyo twazakora uburyo twazagerageza kwibohora ni nabwo nabo bazatugarukira kuko impamvu badukandagira nuko tutavuga kandi ndagira ngo mbibutse ikintu kimwe hari umuntu wambwiye ndasimuvuga wambwiye ngo Macron yunguye muri kubona ubu ngubu biyegereje wirirwa wakira bariya ngo za Sylvie n'abariya bamushiki wabo mu Macron yaravuze ngo abo bahutu ko ntababona donc ngo aziko position ngo ari abahutu vous rendez compte ngo kuki abo bahutu ntababona ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko kubera bariya bakoresha za lobby nyinshi n'amabarwa tumwandikira Macron turamwandikira ariko ntabwo turabona ibisubizo turamwandikira kugira ngo akanguke ariko yenda ntitugira amahirwe ejo bundi ashigaje umwaka umwe ngo aveho ibyo byose ntekereza ko Abafaransa nibo bazadesida ntabwo ari igitugu nitugira imana niwe basigaranye niwe bakingiye ikibaba tuzi neza ko umunsi byahindutse bizabahindukira nabi nta naho bazabona basaba amazi bashatse bahinduka hakiri kare abashaka wa mugani wawe Jean Paul ngo abashaka kudutambamira ni ukubashyira ku ruhande tugakomeza ariko si ugukomeza tubasiga inyuma ni ukubabwiza n'ukuri bagaceceka kuba uyu munsi naho tugeze igihe cyo kubacecekesha babeshya igihe gihagije badusuzuguye igihe gihagije aka gasuzuguro kagomba guhagarara turi ibiremwa bingana kubona umuntu ngo kubera ko ari umusope kubera ko ari umuntu wari mu gihugu nta gaciro afite kandi cya gihe bari bamukeneye cya gihe baramubwiraga bati ibi nibi ducumbikire tugire gute murabizi ko byarabaye ngewe mfite data wari ufite hoteli Rwemasha impunzi zose nyinshi nta batarabaye abenshi bagumye no mu gihugu barakora urumva ariko ngo oya umva birababaje ngewe nta kintu nabona mbivugaho mbese dommage ngewe kimbabaza nabakomeza kurebera ikibi nta kintu abandi bo barabyiyemeje umugambi ntibazawuvaho mpaka bageze ku cyo bashaka ariko bararushywa n'ubusimanira hari urakoze cyane kandi nkomeje kwihanganisha ku ibura cyangwa se iburirwa rengero ry'umufasha wawe umugabo wawe umutware wawe ndakwihanganisha cyane urumva ko kugeza n'uyu munsi bamwe muri izo nkotanyi ntibarasubiza aho bamushyize nubwo tuhazi twese ariko abamutwaye ababigizemo uruhare nzi neza ko hari abuzi babigizemo uruhare kandi n'uyu munsi bagihari badashobora gutinyuka ngo baguhagarare imbere bakubwize ukuri bakubwire uko ibintu byagenze ni kimwe rero n'abandi banyarwanda benshi bagiye batwarirwa abantu twe tubivuga ubu Mzee Matata yabivuga hano turano batandatu hari n'abandi bajya baza imijugujugu ni myinshi hari n'andi maradiyo ku Mutware ku Isi n'Ijuru TV turi mu ntambara yindi itoroshye kandi birajyana na bimwe ibingira nigeze kubabwira ibingira yigeze kutubwira turi mu nama igikondo twari mu nama ahantu kuri Pape noneho haraza icyo gihe hari ngira ngo Ingabire yari yaje mu Rwanda bahwihwisa ko ashobora kuba imyigaragambyo kubera ibintu bari bamukoreye noneho ibingira nyine iyo byagenze gutyo burya bahita bagenda bagakusanya abayobozi bose b'inzego z'ibanze urubyiruko mbese babandi bitaga bavuga rikijyana kugira ngo babatera ubwoba ubwo military ikaza meya bakaza abakonseye bakaza mbese demayi bakaza iterabwoba bakagota ikigo bakabajyana muri sare bakabicaza noneho bakabakanika bakabatera ubwoba icyo gihe rero ibingira yaraje abantu ngo bari mu gihugu gikonzwe batumije abantu b'urubyiruko bakaza aho ibingira yicaye mukagutwa n'abasirikare hafi batayo yose umuntu ku muntu sare ikuzura abasirikare bameze nk'abiteguye urugamba none siko twari abantu b'urubyiruko ahantu b'abayobozi bumva bakunzwe abo bantu ibingira bumvaga turi mugire bati ibingira rero reka nikomereza aravuga ati rero ati mwabantu ati mwebwe mwibwira ko muzakora imyigaragambyo hano muri uru Rwanda
ati nta myigaragambyo, ati n'ababitekereza, ati hari abo numvise barimo gushukwa ngo bazakora imyigaragambyo ngo bajya kurengera abo ntazi, ati nta myigaragambyo ishoboka muri iki gihugu ndabibabwiye. Nuko atubwiye ati nta myigaragambyo ishoboka kuba muri iki gihugu, arimo guhonda urutoki ku meza. Ati iyo ngewe ibingira bampamagaye bakavuga ngo hari imyigaragambyo, ati nge nturuka hari inyuma na mashini gani yanjye, ati nkareba uri ku mutwe wabo, ati duhiga bari ku mutwe wabo, ati nkahita mumena umutwe. Iyo umennye umutwe wabo bahita batatana. Ati nta myigaragambyo, n'abazabegerageza kuyitegura bajye bamenya ko ari bo tuzajya duca imitwe hakika. Urumva yabwiraga abayobozi arimo nyine kudukanga kugira ngo hatagira utekereza no kuba yagira ikintu akora. Urumva rero kuva yabivuga ngira ngo hagiye gushira nk'imyaka 20 hashize igihe kinini, urabona ko ibyo yavugaga ari ukuri. Nta myigaragambyo, n'ababigerageje nabo turimo kuvuga baburirwa irengero, nabo banyerezwa, nabo bicwa, babandi bagerageza gushaka kwiruganiza ngo bakora akantu kuko baba bakwigaragambya mu mujyi, nabo ngabo bicwa, nabo baburirwa irengero. Niyo mpamvu bagomba gushakishwa indi system, kubera ko ntibikorerwa mu Rwanda gusa, natwe turi hanze ubu baraduhiga mama nijoro, baraduhiga barakusanyije ibimenyetso byose biratwereka ko ari amarozi, ari abaniga abantu bakabajugunya mu biyaga, ari abagutega bakagutegesha za aksida z'imodoka, ari abagutelefona bakagutera ubwoba. Ibyo byose turabifite, birahari, ibimenyetso birahari, ntabwo ari ibihimbano. Shize nge nabwiye ko nzabereka ibyo bimenyetso byose. Hari abo nari kodinze bampamagaye bantera ubwoba, hari abo ababikoze physiquement bakaza bagashwanyaguza ibintu byanjye, imodoka yanjye bakayimenagura, hari abanyoherereje imigozi yo kwiyahura nk'uko Kizito yiyahuye, hari abampamagara ngo bazatwakire ngo tuganire muri hoteli bakashaka kunyura nk'uko bagize Karegeya. Ibyo byose ni ibimenyetso simusiga, nifitiye ngewe ubwanjye, kandi namwe muri aha nzi ko bamwe muri mwe mugiye mubifite, bikwereka yuko dufite abantu turi kurwana nabo ba Rusuferi. Tugomba guhora twiteguye iteka iryo ari ryo ryose ko uwo muganira mwitwa ngo muri mu mpinduka si uko ari inshuti yawe, ni uko ahubwo ari gushaka amakuru yo kugira ngo azakwifashishe akurigise bya bindi mwari murimo bishwanyaguye. Mugende murebe za organisation dufite hano hanze zasenyaguritse ukuntu zingana, zisenyaguwe n'abandi n'akantu gato, abantu mukicana mu nama kuko mwakoranaga ukumva aragututse ngo wakintu kugira ngo ibintu murimo bishwanyuke. Yikomereza ajye gutanga raporo muri dema ati bya bintu byarangiye byashwanyutse, nabiseye akivuga imyato. Rero tukwiriye gucana ku maso.